Reka nongere mbasuze mbifuriza gukomeza kugira ibihe byiza cyane n'anabifuriza kugira Imana ndetse no gukomeza kugubwa neza cyane aho muherereye hose mu cyo bigiye bitandukanye by'igihugu. Mbahaye ikaze mu kiganiro cy'imikino dufite none ahangaha tugaruka kuri byinshi bitandukanye. Amakuru mashya ku buyobozi bwa ekipe ya APR Football Club by'umwihariko nibyo bintu tugiye kuba tugarukaho, ndetse tunagaruke wenda kuri resulta za APR Football Club cyane na vision n'icyo byatanze n'icyo byagabanyije muri rusange. Ibyo byose byo tugiye kuba tugarukaho kuri aka kanya, niyo makuru tugiye kuba tugarukaho. Ndetse uze no kureba ikitwa abod cyangwa se ubuyobozi bukuru bwari bwaje gushyikira ikipe ingabo z'igihugu uyu munsi ku mukino bari bakinye na ekipe ya vision, ndavuga kuri uyu wa kane watambutse kugira ngo ibintu byose birusheho kugenda bigenda neza cyane. Wirumvikana uraza kumenyeramo chairman mushyashya w'ikipe ya APR Football Club, team manager nawe mushyashya watangiye akazi. Birumvikana ko rwose ni ibintu byinshi tugiye kuba tugarukaho, na makuru menshi tugiye kuba tugarukaho muri iki gitondo, na makuru rwose ugomba gutega amatwi nawe ukayumva neza ijana ku ijana muri rusange. Uraza kumenya byinshi bitandukanye kuri uyu wa gatanu rwose, ndaguhereza icyitwa full package urirwa neza wenjoyinga icyitwa umupira muri rusange kabisa. APR Football Club rero ni mugoroba kwa kane bwo yakinaga ikipe ya Vision, akaba ari umukino w'umunsi wa cyenda wa shampiyona. Ekipe ya APR Football Club yagombaga gusura ekipe ya Vision yayisuye, nibyo ni APR Football Club yagiye gukina uyu mukino ibizi neza ko yatewe mpaga, nubwo bivugwa ko rwose ikimihurura mugani ko abantu bakomeje kugenda babyita, cyangwa se muri APR Football Club bo bavuga ko mpaga batayemera, bafata mpaga nk'igihano cya nyuma mu mupira w'amaguru, ndetse bakavuga ko ikosa bakoze ari ikosa ritari ryo guhanishwa amaga, baganishijwe ikindi ariko bitari maga. Bakavuga ko rero APR Football Club ijya kujuririra icyemezo cya maga, nagenda utsingiri gukora ku banyamategeko, akaba ari amakuru ari kugenda agarukwaho. Ariko nyuma yo kujya gukina na Vision babizi neza ko bamaze guterwa maga, byatumye bagenda bafite speed itandukanye, bafite motivation itandukanye, na cyane ko umutoza Darkonovic yari yabitangaje avuga ko ikipe ya APR Football Club umukino wa Vision igomba kutsinda ndetse ikanatanga intsinzi ku bafana ba ekipe ya APR Football Club muri rusange. Uyu mugabo akaba yari yakoze impinduka nkeya cyane mu bakinnyi 11 bari babanje mu kibuga, akaba yarakozemo impinduka nkeya cyane zirimo kugarura mu kibuga mu madusi, akaza yabanjemo kugarura abakinnyi batandukanye mu kibuga nka Gilbert Mugisha, kugaruramo Tadeo Ruwanga, ugakuramo Dawuda Yusuf wabanje kuri bench. Ni zimwe mu mpinduka umutoza Darkonovic yari yakoze. Ni kandi ni umukino tutigeze tubonaho umugabo witwa Thierry Hitimana kuri bande touche, maybe inchingano ze ashobora kuba yatangiye kuzuza zikamu akava kuri touchline muri rusange. APR rero yatsinze umukino ibitego bibiri ku busa, ibitego byatsinzwe na Mamadusi byese bituma APR Football Club ijya ku mwanya wa 13 n'amanota arindwi, ikaba nta n'igitego na kimwe izigamye, ikaba isigaje gukina ibirarane byayo bitanu, ikaba ifite ikirarane igomba gukina ku cyumweru saa cyenda, ikirarane cy'umunsi wa mbere APR Football Club izaba yakiriye ekipe ya Rutsiro. Darkonovic nyuma y'umukino yari yatangaje ko ekipe yatangaje ko amakipe hano mu Rwanda atazi gukina, ahubwo akina yugarira, ariko ubwo biterwa n'umu opponents baba bakinye, birumvikana ari abafungura ari n'abadefanda, ni ibintu biba muri football. Yavuze ko rero mu Rwanda haba amakipe afunga amakipe nyine atajya yire kurango akine total football. So ibyo ngibyo nibyo kuri pitch, kandi nibyo twagombaga guheraho kugira ngo umenye neza n'ubundi watamenye ukuntu byagenze. APR yitwaye neza cyane, yatsinze bafana mugomba kugaruka ku kibuga ku cyumweru, murabizi neza hari match na Rutsiro, match yo gutsinda, must win game.
birumvikana ko rwose musabwa ibintu byinshi kandi byiza cyane muri rusange. EPR rero mbere na mbere ubwo twatangiye kwinjira mu kintu kijyanye muri department y'ubuyobozi bushya bwa equipe APR Football Club. APR Football Club yagiye gukina umukino wa Vizio yamaze gutandukana n'umugabo witwa Colonel Richard Richard Karasira. Bari bamaze gutandukana bagiye gukina umukino mbabarire bagiye gukina umukino. Umuyobozi wari umuyobozi wa equipe APR Football Club rwose amaze kumubwira ko bamukuye muri izo nshingano nyuma yo guteza akajagari no kugarura no kuzana ibintu bitigeze bibaho muri equipe APR Football Club. Abapampe babana batandukanye bari baramaze kwigira nkaho ari abantu baba muri APR, abantu bose bari bamaze kuba bakongwe. Hari abanyamakuru bari bamaze kwidoga bavuga ko APR bayibamo, ibyo byose bahise babirindura bajinga bavanamo. Ubwo akaba bajyanye na Colonel Richard Karasira utakiri umuyobozi wa equipe ya APR Football Club, akaba nawe yaje akurikira abarimo team manager Captain Richard Eric Ntazinda ndetse n'umuntu witwa Georgine. Akaba bari bamaze kwirukanwa Georgine ushinzwe imari na team manager Eric Ntazinda bagomba guhita bataha. Umuntu witwa team manager we akaba yarahise asimburwa n'umuntu witwa Majoro Elias Kavuna. Uyu nguyu mukaba mumuzi cyane, yari team manager w'ikipe ya APR Football Club ubwo APR atozwaga na Adil Mohamed Erad, niwe wari team manager. Ndetse ngira ngo ni nawe Eric Ntazinda yasimbuye, akaba agarutse muri izi nshingano zo kuba team manager wa ikipe ya APR Football Club, ndetse akaba yanahise atangira akazi ku mugoroba wo kumukina ikipe APR Football Club yatsinzemo Vision ibitego 2-0. Abantu benshi bahise bibaza ese biragenda gute, ese umuyobozi wundi mushya wa ikipe APR Football Club ninde? Mbere na mbere mbere yo kukubwira ngo ninde, mbanze nkubwire aza nkubwire ubuyobozi bwa APR, abayobozi b'ingabo bari baje kureba APR. Mbanze nkwibwirira abayobozi b'ingabo bari baje kureba APR ku mugoroba kugira ngo wemere neza noneho ko APR Football Club bari bapanuye abayobozi bari baje gushyigikira ekipe ya APR Football Club ni 10 w'ingabo z'igihugu. General Mubaraka Muganga CDS, umugaba mukuru w'ingabo, Major General Vincent Nyakarundi, umugaba w'ingabo z'u Rwanda zirwanira ku butaka, Major General Alex Kagame, umugaba mukuru w'inkeragutabara, Brigadier General Pascal Muhizi, umuyobozi wa Task Force Division, Brigadier General Bertin Mukasa Cyubahiro, umuyobozi wa General Headquarter, Brigadier General Nelson Rugema, mukuru w'ingabo z'inkeragutabara mu ntara y'Iburasirazuba, Brigadier General Frank Mutembe, umuyobozi wa Division ya 2 ingabo zibarizwa mu Majyaruguru, Brigadier General Deo Rusanganwa, Major General Vincent Gatama, umuyobozi wa Division ya 4 ingabo zibarizwa mu Majyepfo, ndetse na Colonel Simba Brigade Commander ya 402. Abo ni bo bayobozi bari baje gushyigikira ekipe ya APR Football Club guys. Ibindi mubireke hano, APR bayaciye impaka. APR Football Club baba bavuze bati tujye kureba bari abana b'abahungu tubatere motivation no kutubonayo, biratuma ekipe ya Vizio abakora iyo bwabaga bakayibangamira ku rwego rushimishije. Sinzi niba icyo kintu muri kucyumva. APR ibi bintu by'abantu bari bayijemo ndewe ni inkuru navuga ko yashimishije buri muntu wese. Ni inkuru yashimishije buri muntu wese ukunda ekipe ya APR Football Club, bawifuriza ekipe ya APR Football Club akaba yifuriza ibyiza, kumva ngo aba bantu baraje kurya imitsi ya APR Football Club, abantu badafite icyo bakora muri APR ukumva ngo nibo bafitemo ijambo,
already byari ibintu byari ibintu bimaze gukabya byari ibintu bimaze gufata indi ntera. So niyo mpamvu inkuru zashize nyinshi cyane zashimije bamwe mu banyarwanda bakunda APR Football Club, ariko abapampe na bagenzi babo akaba ari inkuru itigeze bashimisha habe na gatoya, naga ari inkuru yabashimishije kuko APR ubu ngubu ni ukuvuga ngo ikitwa akajagari cyose, ikitwa akajagari cyose muri APR cyashizemo. Turi kujyana ikitwa akajagari cyashizemo ubu ngubu udafite icyo ashinzwe muri APR Football Club, nta n'ikintu yemerewe kujya kubaza. Ari amakuru numvise ngo n'abajyaga guhembesha buri kwezi batari abakozi ba APR Football Club. Ibyo byose rero ni kwa kundi bavuga ati ingoma zahinduye imirishyo, nta mpuhwe zihari na nkeya kugira ngo mubyemere. APR yafashe decision yo kuvuga ngo abo bose bagenda. So chairman mushyashya wa ekipe ya APR Football Club bamwita ku makuru ahari, ariko n'ubundi dutsaye twabane niyo ku makuru ahari n'ibyo, ariko ubundi turabizi neza ko APR Football Club kugira ngo izasore statement ivuga ngo ubundi uyu niwe muyobozi cyangwa se tubone ngo APR Football Club isohoye statement runaka cyane cyane mu bintu nk'ibi ngibi, kubeshya ni kuri mwa bantu mwe namwe murabizi ntago ari ibintu umuntu yirwa ababwira. Ibyo ngibyo kuri APR ni ibintu biba bigoye, ni ibintu biba bigoye. So ekipe APR rero yo ubwo chairman mushyashya ni Brigadier General Rusanganwa, ibi byose rero bikaba bibaye nyuma yuko ekipe ya APR Football Club habaye ibara ritigeze rinaba mu mateka, ngira ngo ari nacyo gisebo ekipe ya APR Football Club ifite. Umuntu wese watumye APR Football Club ibiciro ry'imigani mu baturage ndetse no mu bindi bitandukanye yagombaga kubiryozwa. N'ubwa mbere APR Football Club itewe mpaga mu bintu bifite ububasha bwo gukosora, n'ubwa mbere APR itewe mpaga mu bintu bifite ububasha bwo gukosora. Ubwo rero chairman mushyashya w'ikipe ya APR Football Club ni Brigadier General Deo Rusanganwa, niwe mu chairman mushyashya w'ikipe ya APR Football Club, uniye muyobozi mushya akaba agomba gutangira imirimo very soon. Tadi Karasira rwose bandi mwe wanjye ntacyo nge nawe tuba dupfa, ahubwo nuko mukora amakosa menshi mugatuma ekipe ya APR Football Club hazamo ibyo bintu bitaga kwikuzamo ibintu bintu by'amafuti APR Football Club ugatuma buri muntu wese ayigiramo ijambo. Ibyo ntago rwari ntago bikora. Ubwo abandi mwese mwari mufatanyije namwe nizere ko ibintu byose byamaze kuba abirangira bikanavaho. Ubwo rero akaba ari inkuru zasohotse ku munsi w'ejo ko uyu mucamani Karasira yahise agenda. Uyu mugabo rero ku makuru ahari akaba avuga ko Colonel Richard Richard Karasira yabwiwe uyu mwanzuro ko atakiri umuyobozi wa APR Football Club mu gitondo kuwa kane. Umuyobozi yakuwe mu nshingano akurikiye wari team manager w'ikipe Eric Nazina ndetse n'uwari ushinzwe umutungo Kalisa Georgine, bose basezerewe muri ekipe nyuma yo guterwa amaga ku mukino w'umunsi wa kure. Birumvikana ni team manager ubazwa ibyo gusimbuza, akaza na chairman nk'umuyobozi wa ekipe n'ushinzwe ubukungu watumye n'ushinzwe umutungo watumye APR Football Club igira gute itanga amafaranga agera ku bihumbi ijana by'amande kuba yararenze ku mategeko. Turaza kugira byinshi tugarukaho kuri izi ngingo zombi ko ndandaza gukora iyo bwabaga ngiye mbane namwe bishoboka. Ubundi nabahereza updates zitandukanye ibintu bitandukanye kuri izi ngingo
naza gukora ibishoboka byose nzibahereze ubundi tuze kuba tubiganiraho neza cyane. Uyu munsi muraza kumva updates nyinshi kuri ibi bintu, abasize ngo zirutandukanye cyo babivugaho, impinduka mu buyobozi bwa Pele Football Club n'ibindi bitandukanye. Ariko icyo wamenya ni uko Pele Football Club ifite chairman mushya. Komeza ugire ibihe byiza, Imana ikurinde.